Guhabwa imidari ati mwitwaye neza, nako mutagize kuba ba kabiri, nabwo mwaragerageje kabisa. Mukandi like, tuze like 100, ariko murakande subscribe. Shampiyona kuwa gatandatu, Rayon Sport ikina n'ikipe ya Gicumbi, nzaba mbereka neza cyane. Nimubizi se, gahunda ni yayindi, gahunda ni yayindi. Nimubizi ko gahunda mba niyo cyane, hari ikintu na kimwe njya mba nyifite koko, mba mbereka byose, mba mbereka buri kimwe. Kuwa gatandatu Rayon Sport na Gicumbi, nzaba mbereka buri kimwe cyose ku itara, bimeze neza cyane, binari uburyohe kuri Kigali Pelé Stadium. Abana b'u Rwanda babikoze neza cyane kabisa, ntako batagize. Harimo ba Miguel kabisa, wahamagaye bwa mbere agahita anaba umukinnyi w'irushanwa, yakoze cyane. Abutaha wumve ko kabisa abutaha bazajya bamuhamagara mu ba mbere bihuta cyane. Uyu nguyu ati rwose njyewe nari mbyiteze bitewe n'ukuntu bagize ute bitewe n'ukuntu bakinnye umukino wa mbere. Ati uyu nguyu ati njyewe nari mbyiteze, umukino wa mbere bawukinnye neza ku buryo byagaragara ko amahirwe ahari yo gutwara kino gikombe, bitewe n'ukuntu ikipe y'u Rwanda gutsinda ikipe ya Grenade ibitego 4, ikipe muhuye bwa mbere yo hanze ya Afurika, ntabwo biba byoroshye. Hari ukuntu hazamo n'akantu ko gutinya. Ikintu cyatumye ikipe ya Kenya itsindwa, ikintu cyatumye ikipe ya Kenya itsindwa igasezererwa na Estonia, ni akantu ko gutinya umuzungu. Kariya kantu ko gutinya abazungu katumye ikipe y'igihugu ya Kenya isezererwa, bituma itagera kuri finale. Ubundi Kenya yagombaga gukuramo Estonia, ubundi Kenya ikazihura n'u Rwanda kuri finale. Ariko Kenya yigize gutya itinya umuzungu, birayinanira kugera kuri finale. Akandi nako nibyo banga rero u Rwanda rwakoresha. U Rwanda rwavuze ati umuzungu nadukanga. Estonia yari abazungu gusa, ariko u Rwanda bavuze ati ntabwo twebwe dukangwa n'abazungu. Hari kera u Rwanda rushaka kujya muri kani. Murava Amavubi, murava, mukande like, kuza like 100, ariko kuza like 100, ariko munakanda subscribe. Mukande like 100, munakanda subscribe. Muno yanyandikira kuri 0790913849, bashyire muri groupe ya WhatsApp, amakuru y'imikino, ibintu bigiye bitandukanye byose. Niyo nomero nkoresha muri byose. Byose nzajya mbabwira neza cyane kuri 0790913849, niyo nomero nyandikiraho. Tumeze neza cyane, Amavubi yabikoze neza cyane, turabikoze bani. Amavubi atwaye ibikombe, ariko Amavubi agezweho, Amavubi, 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 Amavubi agiye guhabwa imidari y'ishimwe. Amavubi, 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 dutegereje ko igikombe bagihabwa bagahita baza kukimurikira abafana. Mutegereze kugira ngo turebe ukuntu babahereza igikombe, bahite baza kukimurikira abafana, mubireba neza cyane kabisa. Igikombe dutegereje ukuntu bagiterura, Amavubi aterura igikombe cya FIFA Series. Amavubi yananiwe kujya mu bikombe bya Afurika, aravuga ati twebwe tugomba gusimbuka inzego. Amavubi ibikombe bya Afurika yarabinaniye, aravuga ati ibikombe bya CAF ntabyo dushaka, twebwe dushaka ibikombe bya FIFA. Amavubi urwego rwabo mbeshya iki se? Amavubi kabisa akoze ibintu byayo neza cyane. Ibikombe birenze kimwe kabisa byaratanzwe kuri Kigali Pelé Stadium. Hatanzwe igikombe gihabwa ikipe ya Alba. Ikipe ya Alba niyo yitwaye neza cyane, gihabwa kuri Kigali Pelé Stadium. Mu gihe kuri Stade Amahoro imikino yahabereye, igikombe cyatwawe n'Amavubi. Reka zinaza mbasobanurire amateka, mbasobanurire n'ukuntu kino gikombe cyajeho n'ukuntu FIFA yagishyizeho. Mubanze mukande like, twese like 100, ndahita mbabwira ukuntu kino gikombe FIFA yakizanyeho, ariko munakande subscribe. Nitwizuza like 100, ndahita mbabwira intego ya FIFA kugira ngo izane kino gikombe. Miguel, bravo Miguel kabisa, yakoze ibintu bye neza cyane. Miguel yakoze ibintu bye neza cyane. Muzuze like 100, mpite mbabwira intego ya FIFA, ukuntu FIFA yatekereje bino bintu byo kuzana kino gikombe. Amavubi bari guhabwa imidari, bari no kwifotoza igikombe, bagiye guhita bagishyikirizwa, nanjye nkahita mbereka amashusho bari kucyifotorezaho kabisa, ibintu bimeze neza cyane. Amavubi se hari umuntu utayafanaga? Njye nafanaga Amavubi. Abantu b'Ingororero mu ntara y'Iburengerazuba mumeze mute? Ngororero Iburengerazuba, Ngororero hirya iyo ngiyo za Rutsiro, za Karongi, Nyamasheke, Rubavu, ubwo ndavuga intara y'Iburengerazuba, mumeze mute? Mumeze neza cyane. Iburasirazuba nabwo ndabasuje cyane, mu turere twa Bugesera, uturere twa Nyagatare, twa Ngoma, Kirehe, Rwamagana, mwese ndabasuje cyane. Abantu bari hirya iyo ngiyo mu ntara y'Amajyepfo, Dorota.